ubundi naratashye ngera mu rugo nyine nta n'umuntu yigeze ambona ariko noneho ho bigeze nabo babimenye kuko aho babimenye nyuma babibonye ku mateleviziyo ku maradiyo kuko benshi ntabwo bakoresha imbuga nkoranyambaga ubwo baza birukanka bazi ko ndahari abenshi ntabwo bazi ko bumvaga ko ari ako kanya biri kunyuraho baza birukanka bazi ko ndahari bahageze baransanga bati none se gutya na gutya hari ibiki byose ukabona batunguwe ukabona ni igitangaza makuru ni meza umeze gute rero nyuma tugero ku gisenyi mwirushanwa yego nibyo meze neza ubu ngubu byagiye bihinduka uko Josiane wa mbere nawe ari Josiane w'uyu munsi yego hanyuma rero uva igisenyi guhatana usubiye ikarongi mu rugo babyakiriye gute abantu muri famiye cyangwa abaturanyi okay nsubira mu rugo mva ku gisenyi mu irushanwa abaro mu rugo byarabatunguye cyane abaturanyi birabatungura biranabatangaza bamwe bakabati rwose twabaye nk'ababonekewe byaducanze komantere nyinshi mbega ubu ntiwabyumva ntabwo nk'abantu mwigana baguhamagaye bakubwira ko batunguwe bakubona kuri televiziyo no kuri za YouTube abantu twigana byarabatunguye cyane barampamagara bamwe bakambwira ngo bandi inyuma abandi nabo bati ehe tuba umuntu ukomeye mu minsi irimbere ntuzongera kujya utwitaba birumvikana nyine none se muri wowe ku giti cyawe noneho wumvise bimeze gute nyuma y'uko ugeze mu rugo utanye intsinzi wumvise bimeze gute nyuma y'uko mva ngera mu rugo ntanye intsinzi byaranshimishije cyane kandi byampaye kuhaje ibingi byo kuba naravuzwe cyane cyangwa se narageze kure nabyo biri mu bintu numva byanejeje kuko ntabwo nabiteganyaga kuvuga ngo rero uko kwa kuriya itangazamakuru ryakuvuze ukuntu uri munyarwanda wese yashaka kureba Josiane ninde wowe ku mutima wumvaga bimeze gute ukuntu buri munyarwanda yumvaga yifuza kureba Josiane ninde ku mutima numvaga ntari kubyakira nkibaza se ni gute mu gihe kitageze byiba no masaha 28 nabangeze hose nangeze mu bihugu byo hanze abari mu Rwanda n'abari inyuma yarwo bose bamenye umuntu witwa Josiane Mwisereza numvaga ibirura bwo nari gukurura ntabwo wigeze ugira akantu ko kutishima urebye ukuntu abarimo bari bakwandika abandi bakuvuga kuri social media okay akantu ko kutishima bwo byabaye bikiba ako kanya ntanava mu irushanwa ariko aho mvire mu irushanwa naje kwitekerezaho neza ndabisesengura nsanga uko biri kose ari byiza cyane ubwo ngomba kubibyaza umusaruro uterera kubibyaza umusaruro ni gute uri kubiteganya kubibyazamo umusaruro ego abo bose bamenye kubera ririya rushanwa nzakomeza kubagira abanjye kandi mbazanire udushya kwa kundi bamenye Josiane wa wundi bamenye bwa mbere akomeza abe wa wundi kandi no nshyiremo imbaraga kurusha icyo gihe nyuma rero ngira ngo kiriya gihe tuganira nawe ku munsi w'irushanwa wari watubwiye ko utuye mu burengerazuba muri za Karongi ngira ngo ubu ngubu utuye Irunda kubera iki waje gutura za Gihara impamvu naje gutura za Gihara urabona Gihara hegereye n'umujyi wa Kigali kandi kugira ngo ndusheho kwitegura neza amarushanwa akurikiyeho ni uko mba hari gahunda nyinshi binsaba kuba ndi i Kigali niyo mpamvu naje kwegera niyo mpamvu ntuye Runda hano uhafite abavandimwe ego ndahabafite mafite rafre mafite musaza wanjye ndumva utagishaka kuvanga indimi ego ntabwo gishaka kuvanga indimi kuko ngira ngo tuvugana bwa mbere nababwiye yuko muri ari amarushanwa cyane icyo nshyize imbere ari umuco kandi burya n'ururimi rwacu narwo ni umuco ese Josiane nta muntu wigeze aguca intege muri iki gihe nyuma y'uko wenda babonye ko utoranyijwe mu bazahatana ku rwego rw'igihugu nta muntu waguciye intege nyuma yo guhatana gutsinda nkomeza abanci intege bo ni abantu ntazi kandi nabo ntago ari ibya cyane ku buryo navuga ngo banci intege koko bikabije ariko ntago babura rero nk'iyo umuntu aguciye intege hari nka komantere ushobora gusoma cyangwa se umuntu akaba yakwandikira ubutumwa bwihariye cyangwa mugahura akaguca intege ubyakira gute cyangwa ubyitwaramo gute mu by'ukuri yenda abo twahuye banci intege bo nabo nabonye gusa komantere zinci intege zo narazibonye ariko bitewe n'uburyo ki abaje ari nk'ari uwo mubare muto y'abanci intege ntabwo mbijyamo cyane ahubwo umwanya nkuha ba bandi bankigikiye akaba aribo numva kurusha abanci intege hanyuma rero kugenda n'amaguru kwawe uva mu mujyi ujya ahabereye irushanwa abantu babifashe bitandukanye
aravuze ati yo umukobwa ni umukene bakamugirira impuwa, abandi bati yabikoze kugira ngo wenda abantu bamugire attention bamuvuge n'ibindi bitandukanye wagiye ubona. Wowe kuri Josiane nyuma yuko bibaye byabaye utabiteguye cyangwa wabiteguye simbizi yatego nibiri ku mutima wawe, wowe donc commentaire yawe yari iyihe nyuma yuko bibaye? Eke nyuma yuko bibaye ibyo byenda kambanze maro amatsiko abantu bamwe babyumva bitandukanye ku mbere na mbere kuba naragiye n'amaguru nibwo bushobozi nari mfite, ntago ari ikindi kindi nari ngambije, nibwo bushobozi nari mfite kandi nkumva ko ubushobozi bwose mfite uko bungana ngomba kugera ku irushanwa nkarushanwa nk'abandi. Ubwo rero kuba naragiye n'amaguru ubwo nabyo nkeka ko biri mu byatumye ngira success kandi ndabyishimira nta kibazo bintwaye. Rero wa mutima cyangwa zambaraga Josiane yatangiranye irushanwa ziracyari za zindi zariyongereye zaragabanutse bimeze gute? Zambaraga Josiane yatangije irushanwa rero zariyongereye kuko icyo gihe zari imbaraga zanjye ngenyine ku giti cyanjye ndetse n'ubushobozi bwanjye ngenyine, ariko uyu munsi wa none hari benshi bagiye bankigikira muri make zariyongereye. Uti abagushyigikiye twumvise ko hari n'abantu barimo baragenda bakora contribution hirya no hino cyane cyane hanze y'igihugu kugira ngo bashyigikire Josiane mu irushanwa, byo bimeze gute? Bituganirize. Nibyo koko barahari baba bankigikira mu buryo buri financial ya mu buryo bw'amafaranga se cyase uburyo bw'ibitekerezo ibintu byinshi by'ama ibitekerezo n'inama barahari. Se hari nk'abagutegurira umushinga wo kuzakora kugira ngo wende nubwo utabanyampinga wa Rwanda sicyo tukwifuriza kugira wenda ngo igihe watsinze cyangwa utatsinze uzabone indi baza y'ubuzima ukomerezeho? Mu by'ukuri umushinga narawuteguye ndawugaragaza, ahubwo abagenda bambaho ibitekerezo kuri uwo mushinga bakambwira bati ukuyemo akangaka cyase ukongeyemo umushinga wawe warushaho kumvikana kandi ukaryohera abawumva. Hanyuma gutya wamaze kuba icyamamare ntabashobora kuba wenda bakwinjirira bagushyira mu bintu wenda utateguye bitajyanye n'irushanwa swat umuntu akaba yaguhamagara kugira ngo ajye kugufasha gukoresha ibindi cyangwa kubwira ibindi? Yego, muri ubu ngubu namaze kuba icyamamare bwo ndabyitondera cyane kuko hari nk'abo bose baba bavuga ko bashaka kumfasha si uko baba bagira impuhwe bose, rero niyo mpamvu mbyitondera cyane nkabanza nkashishoza abandi ariko uyu muntu ibambwira koko ni ibiturimo cyashaka kujyana hanze. Nuko ngubu nkabyitwararika nk'uko nshoboye kose. Twabonye uri kumwe na sister wawe niwe guherekeza mu irushanwa niwe ugukocinga tubwire? Niwe umfasha muri byinshi bitandukanye n'abo mu muryango nawe akababwira amakuru yanjye uko bimeze bakayamubaza ndetse akananyungura ibitekerezo. Yego, yatubwiye ko ujya mu irushanwa utamubwiye, kuki utamubwiye ukabwira mama wawe gusa? Impamvu njya kujya mu irushanwa namubwiye nta nubwo we wenyine uyu wenyine ntabibwiye, abantu bose bo mu muryango nta n'umwe nabibwiye usibye mama wenyine. Niyo mpamvu rero impamvu ntabibabwiye rero nabonaga nimbibabwira biri buze gusa nk'ibingora ukuntu uburyo nateguye kwinje kurushanwa kwanjye bigapfa, kandi urabona hari nk'igihe umuntu agufasha cyangwa se aguha inkunga sinange ngenyine n'ahandi bibabaho akagushyiraho condition ati ubigenze gutya kubitewe na kwa kundi yagufashije. Niyo mpamvu nabyiye nti ubushobozi bwose mfite ibyo mama ari bumpe ndabyakira nkurikiza ibyo ngibyo nkurikiza ubushobozi bwa mama, ariko nta bundi ubyinjiyemo ngo ambwiye ngo genda gutya ngo kora ibi ngo ugire gutya. Ni ukuvuga ngo wirindaga ko ugira ama frustration y'abantu bakuyobora mu bintu bitandukanye? Yego, nibyo nirindaga. Nyuma ni we uri kugufasha nka manager cyangwa nk'umuntu w'umukoci? Byose, ari umukoci ari manager byose abimfashamo. Nk'umuntu wamaze kumenyekana cyane mu gihugu kubera iri rushanwa urimo, wumva nta pressure byagushyizeho ko ugomba gukora cyane kugira ngo utazasubira inyuma cyangwa se uzashimisha abantu kurushaho? Ego, byayinshyizeho bituma nkora cyane kugira ngo babandi bamenye wa munsi noneho basange ndushijeho barushaho kunkunda kurushaho. Ubu nk'ahantu uca ubona byifashe gute? Ahantu uca hari aho nyura Josiane bamwe bakaza na telefone bagafotora, abandi bati rwose mbwira amakuru bite uyu ni mukuru wawe gutya se, mbega ukumva bashaka kumvugisha bakabona ni ibintu by'igiciro. Yego,
ubyitwaramo guterera icyo gihe ubyitwaramo nk'umustar kamemo uburyo mbyitwaramo sinzi ubwo nk'umustar icyo ushatse kuvuga ariko iyo bigenze bityo mbe ndabishimira nanjye nibaje yije batireka twifotozanye koko nkabyemera tukifotozanya niba mbajije amakuru nkayamubwira mbese ku buryo kuba abyishimiye koko nanjye mwereka ko turi kumwe hanyuma nko mu cyaro ahantu uvuka ari naho wageze bwa mbere uvuye kurushanwa igisenyi bakubwiye gute mu baturanyi wabonaga umudi meze gute ubundi naratashye ngera mu rugo nyine nta n'umuntu yigeza mbona ariko noneho bigeze nabo babimenye kuko aho babimenye nyuma babibonye ku mateleviziyo ku maradiyo kuko benshi ntabwo bakoresha imbuga nkoranyambaga ubwo baza birukanka bazi ko ndahari abenshi ntabwo bazi ko bumvaga ko ari ako kanya biri kunyuraho baza birukanka bazi ko ndahari bahageze baransanga bati none se gutya na gutya hari ibiki byose ukabona batunguwe ukabona igitangaza nuko nguko bakikubona kwa kundi umuntu abasohotse nko mu rugo uhagaze ku muhanda ku irembo bakubwiraga ngo iki bagufataga nka Josiane wa Emise bagufataga nka Josiane bemenyereye mu cyaro bituganirizo juste abantu ni benshi bagukurikiye ni benshi bashaka kumenya ukuntu byari bimeze mu cyaro niyo mpamvu nkeka ko impamvu abanyarwanda bagushyigikiye urumwe mu bakobwa baturutse mu cyaro ajya guhatana mu marushanwa y'ubwiza ikintu kidasanzwe turashaka kubiganiriza abantu na wa muntu ushyigikira Josiane wa muntu ushaka kukubona wageze kure agira imbaraga zo gukomeza kukujya inyuma bamwe mu by'ukuri ukuntu bambonaga bamwe bari bibereye mu mirimo yabo bakikomereza imirimo yabo abenshi ntabwo banansuje baranyihoreye barakomeza abandi hirya batireka tujye kureba misi katugere iwabo basi tubasanga ubundi turebe misi kandi noneho ikindi nasa nk'ubabwira ntabwo irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda ntabwo ryitabira abakobwa baturuka hanaha cyangwa se baturuka mu mujyi ngo abo mu cyaro ntibaturuke ntabwo ryitabira abakobwa baturuka mu bakire ngo abakene be kuhitabira ni irushanwa yego ubundi muri make icyo nabonye cyo ntabwo kuba hari naragiye guhatana kuko abasirimu bavuye mu mamodoka nge naje n'amaguru ibyo nta na gato numvaga ko icyo abajajizi barareba cyangwa se batanga amanota bari burebe byari ibisubizo uburyo umuntu avuga uburyo se yitinyutse ubwo kuba ibyo twajemo nabyo rwose sinigeze biha agaciro na gato gusa numva ko nta manota na make bifite numva ko ku manota ijana irushanwa rifite icyo umuntu ajemo nta na kimwe bari burebeho mbega batanabyitaho niko kwitinyuka rero mangana nabo uko kwitinyuka rero ni isomo ku bakobwa baturuka mu bice by'icyaro ubutumwa wabagenera nka Josiane bivuze iki kuri Josiane n'abo bakobwa bagenzi babo ego kwitinyuka icyo bivuze cyase ubutumwa nagenera abakobwa nuko abakobwa bo mu cyaro ubutumwa nagenera abakobwa bo mu cyaro nuko iki ubanze umenye uri we banze umenye ibyo ufite kuko burya hari n'igihe umuntu aba atazi n'uburenganzira bwe banze umenye icyo ufite banze umenye icyo ushoboye ubundi witabire ukurikije uburenganzira bwawe cyangwa ukurikije ibyo ufite ibyo ushoboye nawe kuvuga ngo uturutse mu cyaro ngo ugiye guhura n'abaturutse mu mujyi ngo waje n'amaguru ngo ugiye guhura n'abaje n'imodoka ibyo ntacyo bivuze na gitoya nta na gato nta n'ihuriro wemenya gusa ngo ndashoboye ubundi ubushobozi bwawe bugaragaze ubwo rero wumva ari ukwiye kubabera iki nkawe wagaragaye bwa mbere ukanatsinda ukwiye kubabera iki nge numva nababera umuvugizi nyuma yo kubabera umuvugizi kandi nkababera n'urugero kugira ngo bose bazajye bandeberaho bagiraho bava ndetse bagere n'aho bagera bitewe nanjye umusanzu wanjye ugaragaye muri ubwo buryo abo ni abakobwa bo mu cyaro mvuga abo ku rwego rw'igihugu nabo yenda yerekane guha mesaje abo mu cyaro gusa nihe n'abanyamujyi abanyamujyi nabo ntibakumve ngo niho bayoboye gusa oya ntibanumve ko kandi abo bashoboye gusa abo mu cyaro barashoboye n'abo mu mujyi barashoboye nimumve ko twese tungana kandi dufite amahirwe angana twumve ko amategeko atuyobora kimwe nibyo ngibyo hanyuma nko mu buryo urimo uriteguramo irushanwa nicyo dushaka kutuganiriza urimo uritegura gute urimo urakora ibiki ugeze hehe urifuza kugera he uhagaze he uyu munsi uburyo ndimo nditegura irushanwa ndi kugerageza kumva byibura ibibazo byagiye bibazwa abanyampinga batubanjirije ndi kugerageza kunonosora cyane byimazeho umushinga wanjye gukusanya ibitekerezo biri kuri uwo mushinga se ikindi kandi ndi kugerageza kwitwara imyitwarire y'abanyampinga yose
n'ubwo buryo ndimo nditegurira rushanwa rikurikiye. Ubwo ni nk'ihe myitwarire urimo uragerageza kwiga? Nk'abanyaminga hari uburyo bagenda, ingendo y'abanyaminga se, uburyo banyaminga bahagarara basubiza, nibyo ngibyo ndi kugerageza kwiga. Hanyuma umaze kuba selected, hari abantu baguciye intege cyangwa se ababibonye nk'ikintu kibi cyangwa kigayitse kuba wagenda n'amaguru? Turashaka ugire ubutumwa bufatika burebure burambuye ubaha. Maze rero kuba selected muri iri rushanwa, hari abantu benshi byatunguye, bamwe babyibasaho cyane, ariko nta kibazo na kimwe kirimo, nta kibazo mbibonamo kuba naratoranijwe ngo naraje n'amaguru. Nta ibyo ntago bitangaje na gahoro, ahubwo ingiye cy'ingenzi numva ni ibyo ari byanzanye, kandi nkomeje, niyo ntumbero yanjye mfite, ni ugukomeza kubazanira ibintu byiza, gukomeza kwitoza cyane, gukomeza gusubiza. Kandi noneho no kuba naraje n'amaguru nabyo byatinyuye abandi bakobwa. Hari benshi bumvise ko bamenye n'icyo batebazi ko Nyampinga w'u Rwanda atari itegeko ngo aze n'imodoka. Rero kuba naranatoranijwe, ndifuza kugera kure, ndifuza kurenga kure, ku buryo kuba abantu bagifite iyo myumvire ngo kuba naragenze n'amaguru nkatoranywa, ahubwo noneho bamenya bati burya ntago ari kuba kugenda n'amaguru nta kintu na kimwe bigabanyaho cyangwa byongeraho mu irushanwa. Intego yawe ni uko ikamba ritaha Karongi cyangwa rizaguma i Kigali nk'uko bisanzwe? Intego yanjye ni uko ikamba ritaha Karongi mu cyaro rikava i Kigali, dore ko ryahagiye kenshi rero rigataha Karongi, kuko naho ni mu Rwanda. Yego. Wumva imbaraga rero ufite ari izihe kugira ngo uzabigereho? Ntabwo ari ibintu byoroshye. Yego. Imbaraga mfite kugira ngo nzabigereho ni ugukora cyane, nkacyaza ubwenge, nkakora iyo bwabaga, nkashaka ibitekerezo, nkitonda, nkategura ibyanjye mwitonze nta gihunga, kandi nkarushaho kwigirira icyizere byimbitse. Ubundi iyo niyo ntego, mbega ni nacyo cyifuzo kiri ku mutima. Watubwira ku mushinga wawe wifuza kuzakora kugira ngo n'abantu bakuri inyuma cyangwa n'abantu bagushyigikiye bumve wa mushinga, koko bumve ko ari ikintu gifatika bakomeza kuwushyigikira byisumbuye? Yego. Umushinga wanjye rero ni umushinga wo kurushaho kurwanya igwingira ry'abana, kuko muri iyi minsi hagaragaye igwingira ry'abana cyane cyane mu cyaro. Nk'ubu ngubu akarere duturanye ka Nyamasheke, Nzangororo, Nyabihu, hari ikibazo gikomeye cy'igwingira ry'abana. Rero numvaga nakoreshejwe ijyanye, nk'ubu nagize amahirwe kuba numvuga na benshi, abo benshi banega amatwi bankurikira, icyo nabwira ni uko nifuza igwingira ry'abana. Ushobora kuba wenda wicara nk'i Kigali mu mujyi cyangwa se mu yindi mijyi y'igihugu, ukumva ko kugwingira nacyo bigutwaye nta kibazo, kandi mu by'ukuri ejo uzakenera umukozi. Ese rwa Rwanda rw'ejo aribo abana bato b'uyu munsi nibagwingira bose, uzabona umukozi gute? Ese rwa Rwanda rw'ejo rwari kuzavamo abaganga, rwari kuzavamo abasirikare barwanira igihugu, rwari kuzavamo abantu b'umumaro mu gihugu nibagwingira bose? Wewe waravuga guti ntacyo bintwaye, abana banjye bararya neza barakura, ni wewe bizagiraho ingaruka. Rero nkaba nzakoreshejwe iryanjye nkangurira abaturage cyane cyane se n'abo duturanye no mu giturage wacu bibamo, nkababwira ibyinshi bijyanye n'ibiryo n'imirire myiza n'ibyo yuzuye. Ntabwo ari ukuvuga ngo nzagenda mbagurire ibiryo bihenze, ahubwo nzagabanya ubutamenya ku bijyanye n'imirire myiza, mbabwiye nti rero ziriya dodo mupfusha ubusa, buriya niyo nicyo kintu cya mbere kizana intungamubiri, biriya bijumba muba murya bimwe mukanabijugunya, buriya nabyo bitera imbaraga, ni byiza se. Muri make ni ukumushinganje umeze. Nk'umukobwa wo mu cyaro, uwo mu cyaro warakuriye, ni naho warushanwe ari uvuye, hari experience ufite ku mibereho y'umwana w'umukobwa muri mu gice cy'icyaro, nkawe uhaba turashaka ko usharinga iyo message ku Banyarwanda bose, ubona umukobwa wo mu cyaro abaye hate muri iki gihe mu Rwanda aho rugeze muri vision rurimo? Yego. Rero nk'umukobwa uba mu cyaro wanahakuriye, mbona imibereho y'umwana w'umukobwa kuri uyu munsi wa none, hari ukuntu yumva ngo narasigaye,
ati kuba ndi mu cyaro rwose naracikanywe noneho wa wundi umunyamugi imico amubonanye itari na myiza agashaka kwita yikurikira akaba ati mbonye umunyamugi wenda yambaye imyenda ingana gutya ati nanjye ntago ngomba gusa n'abanyacyaro ukabona arashigutse ibyo rero bikaba byamujyana habi bikaba byatuma n'abahungu bamushuka bagende kuri icyo ugasanga bimuviremo gutwara inda atifuzaga ari n'umwangavu se amashuri agahagarara icyo nabwira ari abakobwa mu cyaro nuko bitondera umugi cyane bakawitondera bakavuga bati ibi biri kwaduka byaduka batazi iyo biturutse bakabyitondera kuko ntago bazi iyo biva n'iyo bijya kandi ubuzima babayemo ni ubuzima bwiza ni ubuzima bwabazanye ejo hazaza heza nicyo nababwira ubona ari iki kirimo kiratera noneho izi mpinduka zirimo ziraba inda zabaye nyinshi z'indaro ejo bundi hari report yasohotse ibigaragaza ubona ari iki kirimo kirabitera kugira ngo urubyiruko rugende ruhinduka ruba ruruta umuco ari nacyo kintu we Jose yanavuga ko ushaka gutsindagira umuco ugakomeza ukaramba mu Rwanda yego ikiri gutera rero izi nda ziri kugenda ziba nyinshi umubare ukwiyongera n'ubu ngubu abana b'abakobwa barashukika cyane ugasanga umusore ajambwa ati yereka nkugurire na biswi yonyine umukobwa ati eh uri musore n'umukire n'umusirimu ugasanga ahisa mwumvira ibyo amubwiye byose arabyemeye akamushuka paka anamuteye inda ibyo ngibyo rero ni ukubyitondera abana b'abakobwa bakumva impanuro nziza z'ababyeyi ababyeyi kandi namwe mukaganiriza abana banyu hakiri kare mukabaganiriza ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere kuko nabyo biri mu byadufasha kugabanya izo nda zitifuzwaga murakoze wowe se ubona ababyeyi mu gice cy'icyaro bicarana n'abana nka gutya nk'aho urubyiruko mukicarana n'ababyeyi bakabatoza cyangwa bakabigisha ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ku buryo ibi bibazo turimo tuhorana nabyo mu gihugu bitabaho cyangwa bihagarara ubona icyo kintu kibaho nge mu by'ukuri icyo kintu cyo kwicaza abantu ukabaganiza ubuzima bw'imyororokere kenshi mu gice cy'icyaro ntago babyumva kuko usanga bavuga bati ni uguta umuco kubwira umwana ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere reka ni uguteriwe ku karere n'ishyano abandi ababikora ni bakepe ni umubare muto ukora ibyo ngibyo mu gice cy'icyaro Josiane reka dusoze ariko ndashaka tugaruke ku kantu kamwe kuri look yawe isa naho yahindutse kuki wafashe umwanzuro wo guhindura look wagiye muri salo wagiramo agakanta urasa neza gusa nta ma makeup uyishyizeho nk'uko bisanzwe nk'uko twakubonye kubera iki wahinduye look ego kuba narahinduye look ntago ari ukuvuga ngo ni iki kindi birumvikana ntago uko nagaragaraga cya gihe cyagenda babwiye ko bwari ubushobozi bwanjye ngenyine ku giti cyanjye ntago rero ko nagaragaraga icyo gihe ariko nakongera kugaragara ubu ngubu hari benshi bahise babimenya yaba umuryango yaba abaturanyi yaba inshuti z'umuryango ibyo rero niyo mpamvu ubona look yahindutse wagiye muri salo kureba umusatsi ari amafoto ya mbere twabonye wakoze imisatsi wagiye muri salo yego nagiyeyo ndayikora kuki utashyizeho makeup noneho ngo natobora amatwi nk'ibi dusanzwe tubona ko bigezweho impamvu nashyizeho makeup cyangwa ntubore amatwi yego na mbere si uko nta nzi ko bibaho ahubwo niyo mahitamo yanjye nahisemo gukomeza gutya gukomeza uko narindi kuko nibwo mba numva mberewe hanyuma igihe wari umaze kujya mu rushanwa hari n'ibyavuzwe bavuga bati nyampinga ntakwiye kuba yaritukuje nyampinga si uwa mukorogo gusa na Grace yarabivuze ni n'umwe mu bantu bagushyigikiye yavuze ko ubwiza atari bwa bundi bwa umuntu ahindura uruhu we nka Jose hano muri icyo kintu ugifata gute urabona nta kantu na kamwe kongera ubwiza ku mubiri wawe wishyizeho ibyo ngibyo byo kuba yenda bavuga ati nyampinga si uwa mukorogo cyangwa si uw'iki iburya buresagira ibyo akunda buresagira ibyo ahitamo yego nibyo kuba yenda yarisize ibyo ngibyo bimuhindura cyangwa se ibyo ngibyo byo kuba umuntu yakisiga amavuta atukuza cyangwa se ahindura wenda umuntu aba yibwira ko ari kongera ubwiza ngewe ku bwanjye numva atari n'umuco nyarwanda ni iterambere rya terambere rigenda riza kandi akenshi dukuba bifite n'ingaruka zitari nziza ku mubiri ku buzima bw'umuntu ibyo ngibyo gusa yenda ababikora icyo nababwira cyo ni uko atari byiza kandi burya imana turemanye ubwiza bwinshi ubwiza butangaje atari ukuvuga ngo umuntu aragenda agura ibindi yongereho nicyo nababwira ese nk'itorero ryawe ntabwo bigeze babibona nk'aho atari ibintu byiza kuba umukobwa wabo yajya kurushanwa mu gutoranya beza nk'uko iri rushanwa ribigena
Emyitorero ryanje ntago nta kibazo babifashemo kuko burya ntago rigira amahama akomeye cyane arenze kuryo bya bikibazo ahubwo usanga ari benshi barakigikiye niwe bari kumaza se batora batese gute tubwira ukuntu tuzagutora rero mu itorero ryanje nta kibazo na kimwe rwose ahubwo byarabashimishije nabaye nkaho mbimburiye n'abandi dusengana nabo nabaye nkubaye urugero cyangwa gusenga wahise ubikata ntabwo uzasubirayo oya ahubwo nibwo nashyizemo ingufu cyane kuko muri uyu ni nk'umusaruro wahubwo wavuye mu gusenga no kuba byonyine nshyigikiwe na bamwe mu bakristo dusengana nibyo bizantiza ingufu kurushaho noneho nkajya niba nasengaga gatatu ku munsi noneho nsenge gatanu ku munsi kubera iki cyabaye ubu ni iki kiganje mu isengesho rya Miss Josiane ikiganje ni ugusaba Imana ngo ikomeze kunshyigikira no gusaba Imana ngo urugendo natangiye nzarusoze neza no gusaba Imana kandi ngo babandi ni ugusabira n'umugisha mbega abantu bigomwa umwanya wabo bakangira ibitekerezo abantu bigomwa bakagira icyo banshyigikiraho ibyo byose byiganje mu isengesho ryanjye hanyuma hari abandi bari bwifuze kuba bashyigikira Josiane nyuma yo kureba iyi video ni iki noneho wababwira ni gute waba ni uwuhe murongo wabaho wo kuba bagushyigikiramo ese baca kuri social media ese ntabwo tuzi uburyo wababwiramo kugira ngo bakubone abantu bari bufata umwanzuro wo kunshyigikira babonye ino video icyo nababwira aho banyura hose inzira zose nzibonekamo ye baca kuri social media ndahari baca kuri telefone igendanwa ndahari uburyo bwose yenda bitewe n'uburyo bashaka kunshyigikiramo rwose ni byiza cyane kandi biramfasha byazajya naho binkura bikajya naho bingeza nicyo nababwira akabazo ka nyuma abakobwa bose bagiye batoranywa mu ntara harabura umujyi wa Kigali hari wabonye gutewe ubwoba Okay abakobwa bose bagiye batoranywa mu ntara zose nawe numva nteye ubwoba gusa ahubwo bituma agenda hari ibyo mbigiraho kavuga nti uyu nguyu yakomeje yatambutse kubera gutya nanjye ngomba kubimwigiraho cyase nkavuga nti uyu nguyu byagenze gutya ngomba kubyirinda ariko unteye ubwoba we oya nawe urizeye ndizeye Josiane turagushimiye rero namwe ndabashimiye cyane